Yitwa Nyirantegeye Francine, avukanaga na Betirida Nyirantezimana. None amateka ya Betida Nyantezimana, ubuzima bwo mwabanaga mu rugo ni ayahe mu Gisaveri? Amateka ye mu buzima, ukuntu Nyirantezimana yinjiye mu muryango w'Abasaveri, twavutse turi abana 9, avuka ari uwa 10. Yakundaga gusenga, biza kuba ngombwa ko ajya mu muryango w'Abasaveri. Ikintu cyiza yadukoreye nk'umuryango, yashishikarije bakuru be, yari wo muto muri twebwe, ariko adushishikariza kugarukira Imana. Ubwo yatashye amaze gushishikariza bakuru be kugarukira Imana, bakanabatirisha abana babyaye. Mu bundi butumwa bwiza namushinza bumuranga, yigeze angira inama ngiye guhaba, bambwira kujya gusengesha ahantu, arambwira ati: "Nubwo uhaguruka ugiye gusengesha, ariko haba ibisitaza byinshi, urahagera bakakubuza ishapure, kandi ishapure y'umubyeyi Bikira Mariya, umenye ko nubwo bavuga ngo ni ikiziriko, ariko ni ikiziriko kituziritse. Umuntu uziritse, nta ihene iziritse ntabwo yona." Ubwo mpaguruka ngiye gusenga, ati: "Genda, nta kundi byagenda kubera ibyago ufite, ariko ibyo ngibyo ugenda uritse." Nk'uko yakabivuze nyine, ngeze aho gusenga barambwira ngo ninambure ishapure, ngo niho baransengera. Ya jambo riranyubaka, ishapure sinayambuye, naratashye. Ngeze mu rugo ambaza uko byagenze, ndabimubwira, arambwira ati: "Byihorere, umubyeyi Bikira Mariya muri kumwe, niwe uzagukiza iki cyago." Ibyo yavuze sinatinze kubibona, icyago umubyeyi Bikira Mariya yakinkuyemo. Ubwo buzima nibwo bwamuranze kugeza ubwo ahagurutse akajya mu butumwa, Imana ikamuhamagara. Nkaba ndi kumusabira iruhuko ridashira nk'umuntu twavukanye. Abana banjye icyo mbateganya ni ukujya mu muryango w'Abasaveri, kuko nanjye nari nawo, aho kubu nanjye ndahera ubu ngubu ngarukira umuryango w'Abasaveri.